Ibihe byiza kuri mwese mwasemo kwica BTN TV muri aya masaha uyu numwe tubageza amakuru akabara amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean-Claude yatangaje ku Rwanda rudakina iyo bigeze ku ihame ry'umwe bw'abanyarwanda nabo bamwe mu baturage bo mu ntara y'Amajyaruguru bagenda mu modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Baravuga ko mu masaha nijoro bahura n'ibibazo birimo n'ubujura biterwa no kuba bamwe mu bashoferi badacana amatara yo mu modoka. Hanze y'u Rwanda turaza kuvuga ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni yahaye gasopo banki y'isi ayimenyesha ko Uganda ifite ubushobozi bwo kwiteza imbere bidasabye inkunga z'uwo ari we wese. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nawe ndi kumwe na Iradukunda Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguriye. Ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean-Claude yatangaje ko u Rwanda rudakina iyo bigeze ku ihame ry'ubumwe bw'abanyarwanda ku buryo ikintu cyose kibangamiye iyo ngingo gikemuka hafashwe ingamba zose hatitaye kubo bireba n'uko baba bangana. Ibi yabigarutseho nyuma y'umunsi umwe abayobozi bagera ku icumi bo mu ntara y'Amajyaruguru birukanywe na Perezida wa Repubulika nyuma yo kutuzuza inshingano zabo zijyanye no kurengera ihame ry'ubumwe bw'abanyarwanda. Ministri Musabyimana yasobanuye ko igenzura ryakozwe mu nzego no mu duce abayobozi bayoboraga ryagaragaje ibibazo bitandukanye kandi bikomeye bishingiye ku dutsiko bari barubatse. Atusanga hari ibintu bimeze nk'udutsiko tugenda twiyubaka ahantu bayobora ubona dusa nk'aho tuganisha ku kwivangura, ku kuvangura abandi, ku kwirondora. Ati hari udushingiye ku moko tuzi, hari amoko twahawe n'abakoloni, abahutu, abatwa, abatutsi, cyane cyane hagati y'abahutu n'abatutsi. Ati ibyo birahari ugasanga akantu kose kabaye, umuntu wese uje imirimo ikorwa abantu barayibonera muri iyo ndorerwamo. Ministri Musabyimana yavuze ko hari n'udutsiko tw'ubuzima busanzwe tudakwiriye kuba dufite icyo dutwaye. Atanga urugero ku bimina ariko twari twarahinduriwe isura, aho yavuze ko ibyo biba ikibazo iyo bihuje abantu bakoze agatsiko kabo konyine gaheza abandi. Ati icyo gihe biba bibaye ikibazo kuko by'ubwabyo ntabwo ari bibi, kugira umuryango uvukamo ntabwo ari bibi, kugira agace k'igihugu uvukamo kitwa gutya nta kibazo biteye, kugira inzu uvukamo bya Kinyarwanda ntacyo bitwaye. Ariko iyo bihindutse ugasanga ni ibintu biheza abandi, ugasanga ni ibintu byo kwironda. Ati ikindi cyagaragaye muri utu turere ni uko utwo dutsiko dukora ibikorwa bidasobanutse byagombye kuba bikorwa n'inzego za Leta ku buryo two tuzirenga. Ati abantu bateranye bagashyiraho umutware, uwo mutware azatwara ibiki ko dufite ubuyobozi, ndetse ugasanga bashyizeho n'amategeko akorera hanze y'inzego z'ubuyobozi, ugasanga ari naho bihaye inshingano busanzwe zagombaga gukorwa n'inzego za Leta, kandi izo nzego za Leta zitabimenyeshejwe. Ati ibyo ni ikibazo iyo bibereye ahantu hayobora uri umuyobozi. Ministri Musabyimana yavuze ko abayobozi bose barebereye ibintu bipfa ku buryo babonaga udutsiko twiyubaka, ugasanga mu rwego rw'ubuyobozi umuntu arabona akazi uko afite ahuriye n'abagatanga. Ati ibyo byari bihari muri turiya turere, ariko n'ahandi tuzakora ubugenzuzi turebe. Mu bayobozi bakuye ku myanya yabo harimo Mushayija Geoffrey wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara, asimburwa na Nzabonimpa Emmanuel nk'umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara wa Gateganyo. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Bamwe mu baturage bo mu ntara y'Amajyaruguru bagenda mu modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange baravuga ko mu masaha ya nijoro ngo bahura n'ibibazo birimo n'ubujura buterwa no kuba bamwe mu bashoferi badacana amatara yo mu modoka. Ni mu gihe ku ruhande rw'ubuyobozi bwa polisi mu ntara y'Amajyaruguru bwo butangaza ko gucana amatara mu modoka nijoro ari itegeko mu rwego rwo kwirinda umutekano w'abagenzi ko wahungabanywa. Inkuru irambuye na Gaston Irembere. Aba baturage baravuga ko kuba abashoferi batwara abagenzi mu buryo bwa rusange badacana amatara yo mu modoka iyo bumaze kwira ngo biteze ibibazo ku bagenzi, dore ko ngo hari barusahurira mu nduru bitwikira umwijima uri mu modoka maze bakiba abagenzi babo. Ibindi bibazo abaturage bagarukaho biterwa n'umwijima uri mu modoka nijoro kubera abashoferi batacanye amatara yo mu modoka, ngo hari bamwe mu bagenzi cyane cyane ab'igitsina gabo bagira ingeso mbi zo kugenda bakorakora abagore b'abandi. Ibi byose aba baturage bakaba bavuga ko bibabangamira, aho basaba ko nijoro amatara yo mu modoka abashoferi bajya bayacana. Akenshi na kenshi agendamo abajura akaba yanagucunga agakora mu gakapu, hari n'igihe ugeramo winanira ukahita usinzira kandi ubwo ko umujura mwamwicanye akakwiba. Rero byaba byiza tugiye tugeramo nka nimugoroba bagacana amatara, batwibaga telefone kubera umwijima cyangwa agatwara ashobora no kugirira nabi kandi mwicaranye
n'abandi kubera haba harimo umwijima agatwara akagatwara telefone gucyo nyine bakabijyana ariko harimo amatara se hari ikibazo subura kumureba nawe ariko kureba hari igihe wicarana n'umuntu uwo muntu ntabwo uzu wariwe none uko wana mwizera ukavuga ngo ni umuntu ariko ntumubona mu maso nawe nta kubona akaba yakugirira nabi agukuramo ibyo wifite ku mufuka yaba atakukwemo nibyo ufite ku mufuka ugasanga nibyo yari kuvuga by'abadamu ugasanga ari kumukora ibintu bidakorwa yitwaje yuko ari mu mwijima abagiringeso ugasanga ari gukora kora ku muntu kandi ntabwo amuzi nawe ntabwo kibanaziranye umva ingaruka zo zishobora kuboneka zitari nziza ariko kiza nuko amatara yajya acanwa ubundi busanzwe umwijima ntago ari mwiza ikiza nuko bayacana umuvugizi wa polisi mu ntara y'amajyaruguru SP Jean Bosco mwise neza yavuze ko kubera umutekano w'abaturage no kubona ko hari ibyaha n'amakosa bikorerwa mu modoka mu masaha ya nijoro bitewe no kuba abashoferi baba batacanye amatara yo mu modoka kuri ubu ngo buri mushoferi wese ategetswe kujya acana amatara yo mu modoka nijoro kubera umutekano w'abagenzi no gukumira ibyo byaha n'amakosa ashobora gukorwa na bamwe mu bagenzi bitwaza umwijima buri mu modoka y'amatara adacanye bityo umushoferi utwara abagenzi mu buryo bwa rusange uzafatwa adacanye amatara yo mu modoka nijoro akazajya bihanirwa ibintu byo gucana amatara imbere mu modoka ngirango hari iteka ryanya kuba president wa Repubulika n'amabwiriza y'ikigo ngenzuramikorerura yasohotse ubwo rero kwari kugira ngo abantu babyumve neza babisobanukirwe kuko twabonaga ko hari aho bitubahirizwa ikindi ngirango byatekerejweho kubera hari umutekano w'abagenda mu binyabiziga cyane cyane abagenda mu modoka rusange abantu bakagenda bakorakora ku bandi atamureba mu maso ndetse n'abajura bitwikira umwijima bakiba abagenzi twabonaga rero icyo kintu cyo kudacana amatara hari aho kitubahirizwa niyo mpamvu polisi y'u Rwanda yafashe uyu munsi kugira ngo ubukangurambaga butangwe hose abantu babisobanukirwe babyumve ariko abagenzi nabo bagomba gusobanukirwa ko ari inyungu zabo ari umutekano wabo ayo mpamvu ayo matara agomba gucana abashoferi turabasaba kubahiriza amabwiriza kuko ibwiriza iyo ryasohotse riba rigomba kubahirizwa iyo utaryubahirije urahanwa bamwe mu bashoferi nabo baremeza ko batajyaga bacana amatara y'umodoka nijoro bigateza ibibazo ku bagenzi gusa ngo kuri ubu bagiye kujya babyubahiriza ku bw'amabwiriza yashyizweho ndetse no ku bw'umutekano w'abagenzi amatara ntabwo twacanaga cyane cyane wenda ko nijoro yicara cyane ntabwo abagenzi bareba ahantu ariko kubera impamvu isobanuye kugira ngo tuyacane ku kibazo cy'umutekano w'abagenzi ingaruka zo zari zirahari cyane kuko hari igihe uba wicaranye n'umuntu ntuzahari ntuzi uwo ari we ukumva yagukoze mu mufuka egizampure nkange hari igihe natwaye umuntu umugeje imbere mubwiye ati nyishura ufite amafaranga barayatwaye kuyatwara uwari uyatwaye n'uwo bari bicaranye ariko itara riba riri kwaka wenda ashobora kuba yari ari munyabunya akareba uburyo agenda ariko ibintu polisi tubwiye ni ibintu byiza byo kugenda ducanye amatara guhera saa 12 nta kibazo kirimo polisi itangaje ibi nyuma yaho bamwe mu bagenzi bagera mu modoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange batahwemye kumvikana bavuga ko hari ubwo bahurira n'ibibazo mu modoka biterwa no kuba bamwe mu bashoferi badacana amatara yo mu modoka nijoro bigaha icyuho ubujura ndetse n'ibindi bikorwa bibi Gaston Nirembere BTN TV koze mugenzi wacu Gaston Nirembere amakuru twabateguye ka tuyakomereze ku itangazo riturutse mu biro bya ministri w'intebe akakanya aho rigira riti hashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo yaryo ijana na cumi na kabiri ashingiye ku biteganywa n'itegeko nimero 14 akarongo 13 ryo kwa 25 Werurwe 2013 rigena imitunganyirize n'imikorere by'intara cyane cyane mu ngingo yaryo ya 9 none kuwa 10 Kanama umwaka wa 2023 nyakubaha Perezida wa Repubulika yashyizeho abayobozi mu buryo bukurikira
Bwana Maurice Mugabo wa Gahunde yagizwe guverineri w'intara y'Amajyaruguru, Madame Dansira Nyirarugero agirwa komiseri muri komisiyo y'igihugu yo gusezera no gusubiza mu buzima busanzwe bari abasirikare, naho Dr. Patrice Mugenzi agirwa umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe amakoperative mu Rwanda, bikaba bikorewe i Kigali kuwa 10/10/2023. Ni itangazo risinyweho na Dr. Edouard Ngirente, Minisitiri w'Intebe. Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda, reka tuyahere mu gihugu cya Uganda, aho Perezida Yoweri Kaguta Museveni yahaye gasopo banki y'isi, ayimenyesha ko Uganda ifite ubushobozi bwo kwiteza imbere bidasabye inkunga z'uwo ari we wese. Banki y'isi Perezida Museveni yasubizaga iheruka guhagarika inkunga yatangaga ku mishinga itandukanye muri Uganda, nyuma yo gushinja iki gihugu gukomeza guhonyora uburenganzira bwa muntu. Nyuma y'itegeko Uganda iheruka kwemeza rihana abaryamana bahuje ibitsina, Banki y'isi mu itangazo yasohoye yavuze ko inkunga yageneraga Uganda izakomeza guhagarikwa kugeza igihe ubutegetsi bw'iki gihugu buzashyiraho politiki zitandukanye zirengera abanyamuke barimo abatinganyi n'abandi bafite imyumvire itandukanye ku gukora imibonano mpuzabitsina. Yavuze ko itegeko rihana abatinganyi rinyuranya byeruye n'indangagaciro za banki y'isi, bati twemera ko intego yacu yo kurandura ubukene mu isi ishobora kugerwaho ari uko ntahezwa na rike ribayeho ryaba rishingiye ku ruhu, igitsina cyangwa imyumvire ku mibonano mpuzabitsina. Banki y'isi yatangaje ko iri gukorana na Uganda kugira ngo iryo tegeko ribe ryakongera gusuzumwa mu kureba uko imishinga yakomeza gutezwa imbere ariko binyuze mu buryo n'indangagaciro bemera. Nao Perezida Yoweri Kaguta Museveni mu butumwa yageneye abanyayuganda ku mugoroba wo kuri wa gatatu, yabamenyesheje ko Uganda ifite ubushobozi bwo gutera imbere yaba ifite inguzanyo ihabwa n'amahanga cyangwa ntazifite. Ati mu ijoro ryakeye umuyobozi wo muri banki y'isi yampamagaye amenyesha icyemezo cy'iyo banki cyo guhagarika ubusabe bwari bwo bwose bushya bwa Uganda bw'inguzanyo. Ati ndagira ngo menyeshe buri wese mpereye ku banyayuganda ko Uganda izatera imbere yaba ifite inguzanyo cyangwa itazifite. Perezida Yoweri Kaguta Museveni yakomeje avuga ko bibabaje kuba banki y'isi n'abandi bantu batinyuka gushaka guhatira abanyayuganda kureka imyemerere yabo, umuco, amahame n'ubusugire bwabo bakoresheje amafaranga. Yashinjiriye banki ndetse n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi gukerensa abanyafurika bose. Museveni kandi yahaye gasopo banki y'isi, ayimenyesha ko Uganda idakeneye kotswa igitutu n'uwo ari we wese kugira ngo ikemure ibibazo biri muri sosiyete yabo. Ati ni ibibazo byacu. Perezida wa Uganda cyakora yavuze ko igihugu cye kizakomeza kuvugana na banki y'isi kugira ngo niba bishoboka impande zombi zihagarike gutandukana. Naho hagatsiko ka gisirikare kahiritse ubutegetsi muri Nigeri kashyizeho guverinoma nkigizwe n'abaminisitiri 20, ariko ministeri z'ingenzi zahawe habagize uruhare mu ihirikwa ry'ubutegetsi rya Mohamed Bazoum. Ministri w'intebe ni Al Mahaman Lamin Zein washyizweho kuri uyu wa mbere mu gihe guverinoma yoboye irimo abagore bagera kuri 4. Ministeri esheshatu zahawe abagize agatsiko kahiritse ubutegetsi, naho ministeri zahawe abasirikare harimo iy'ingabo yahawe General Sarif Modi wongirije abahiritse ubutegetsi. Mu zindi ministeri zahawe igisirikare harimo iy'umutekano, iy'ubutegetsi bw'igihugu, iy'urubyiruko na siporo, iy'ubuzima, yo gutwara abantu n'ibidukikije. Muri guverinoma yashyizweho nta muntu mu ishyaka rya Perezida Bazoum wongeye gushyirwaho. Nkuko bisanzwe makuru tuba twabateguye tubageza bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. None ku itariki ya 10/10/2023 ni umunsi wa 2023 mu minsi igize umwaka, ibivuze ko habura iminsi 142 gusa uyu mwaka ukagera ku musozo. Reka turebere hamwe bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. Tariki ya 10/10/2021 nibwo Missouri yagizwe ku mugaragaro leta ya 24 mu zigize Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri iyi tariki mwaka 1971 nibwo hashinzwe ishyirahamwe ry'abakina umukino w'amaboko wa baseball muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iri shyirahamwe rikaba ryarafunguriwe ku mugaragaro mu mujyi wa New York. Tariki ya 10/10/1990 nibwo abayisilamu barenga 127 bishwe n'inyeshyamba mu majyaruguru ashyira iburasirazuba ya Sri Lanka.
tariki ya 10 Kanama 2023 nibwo ku nshuro ya mbere mu Bwongereza hagaragaye igipimo cy'ubushyuhe gihanitse kirenze degre Celsius 38 kigera kuri degre Celsius 38 n'ibice bitanu. Naho kuri iyi tariki mu mwaka wa 2026 nibwo ishami rya polisi yo mu Bwongereza ryitwa Scotland Yard yabujijemo igitero cy'ubwiyahuzi cyari guhitana abagenzi bari mu ndege yavaga mu Bwongereza yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka dusoreze ku itariki ya 10 Kanama mu mwaka wa 2009 abantu 20 baguye mu mpanuka y'ikirombe giherereye mu gace ka Handlova. Iyi niyo mpanuka ikaze kurusha izindi mateka ya Slovakia yatewe n'inkangu. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye, reka turakomeze murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo hano mu mujyi wa Kigali, aho umwe mu bashinzwe umutekano muri koperative y'abanyonzi ari gushinjwa gusenyera umugabo mugenzi we ndetse akiba n'amafaranga agera ku 600. Inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi. Amaturu na mure na muhere y'ubuntu n'ibyari imana na muntu. Nashaka amafaranga 600 namuhaye mu ntoki. Aya matuku uyu mujinyi umusaza umutima ni nyuma yo gufatana mu mashati n'umugabo ngo wari waramwinjiye witwa Shadadu ushinzwe amazgare avanya bwo guherekeza Gatsata ngo nyuma yuko musenye urugo akaza akaba mwinjira nyuma akaza kumuguza amafaranga 600. Bamaranye igihe kingana n'icyumweru babana ngo agahita kuramo ake karenge akagenda ntiyongere kumubona ngo ubundi akirwa abwira abantu ko ngo ari umwibambazaho. Ibyatumye gitangaza Ange afata umwanzuro wo kuza kwishyuriza uyu mugabo mu kazi asanzwe akora k'ubusekiriti. Yewe umugabo yarampamagaye ndakwana n'umugabo w'iwanjye arangije umugabo w'iwanjye amwirukanisha ku kazi. Akimara kumwirukanisha ku kazi asigara mu kazi. Arangije gusigara mu kazi umugabo wanjye bagombaga ko dutandukana. Turangije gutandukana umugabo aranyiyegereza. Akimara kunyiyegereza ubujye kiyaje akaba no mu rugo. Mfite n'umukozi ubihano. Ndangije umugabo nibwo yarwaye arampamagara arambwira ati ndashaka amafaranga 600 nguriza n'intembwa kuri 30 nzaguha amafaranga. Ndayazo na amafaranga ari kumwe na mugenzi wiwe. Yarabaye umwinjiri wawe. Cyane rwose yarabaye umwinjiri wanjye. Mwamusangije wanjye ncuruza kabari hacuruza n'ibintu byo kurya. Umugabo narayazanye ndamuhereza yaraye iwanjye arangije ejo bundi navuga ati ese ko nshaka amafaranga ambwira ati nzaguha ku wa gatandatu ndatuza arangije ati ku wa gatandatu sinyabonye ati nzaguha ku wa kabiri nimugoroba njye mvuye mu kazi muhamagaranga gufata telefone ejo nibwo yagiye ngo kanyenyomba avuga uburyo ki ngo njye ngo ndinda ngo mwishinzaho ngo nkamwigurishaho. Ndangije navuga ati rero ndashaka amafaranga yanjye 600 nibwo nje hano mu gitondo ndavuga ati ese mugabe wambaye ukampa amafaranga yanjye 600 ko nyakeneye arambwira ngo ntabwo ndisiga kongo nta nubwo nicuruza. Urabyumva neza kandi yarabaye umwinjiri wanjye. Ndangije ndatuza nkimara gutuza nibwo amfashe reba n'ahandi y'urwara ngewe nta mafaranga yanjye 600 nta nicyo nakugushaka. Baranye icyumweru akazi ataha iwanjye ku manywa agakora hano ku cyumweru ataha iwanjye. Ntabwo narwanye nawe ndamwishyuze barambwira ngo arambuna reba n'ahandi y'urwanda reba n'ahandi anize. Bamwe mu bakora akazi ko gutwara amagare bavuga ko ibyo Shadadi yakoze abasebeje ngo kuko bidakwiye gukorwa n'umuntu nk'uyu wakagombye kubabera icyitegererezo. Yararaga mu nzu kandi umugore yishyura arangije aramurogora niyanamwishyura 600 n'amafaranga menshi umuntu azakirwa hano muri mako yamwishyura amafaranga ye. Ni umusekirite ahagarariye amagare namuha 600 birangire. Si ubundi nimba amaturu yaramuriye amaturu nk'atanu ariko nakuko yamwishyuza namuha 600 bihuriremo kuko nawe yarahahaga amukubite 300 byonyine bahuriza bo bose bahuriza amaturu na mure namuhereye ubuntu n'ibiryari imana na muntu. Nashaka amafaranga 600 namuhaye mu ntoki. Aya matuku abaze kwituru umugabo yagwa n'ituru yawe bara kuri senyi wese niba baramara nk'icyumweru kandi turi ari bibiri urumva icyumweru cyose turi turu
Sadati urumva ari kudusubya nk'umuyobozi wacu. Ibintu byumvikane kudusubya nk'umuyobozi wacu nimba tujuka dukora kandi umuntu wacu ni umusore mugeze acho gasanga. Ibi ntago byumvikana. Obaga bitwahagaze. Ubu turasebye ibintu aradusebeje. Aradusebeje n'inkuru ije igiye kujyana hose kumvikana. Sadati birabakoze mu gitondo ni kibazo gikomeye cyane. Ibyo ni banyozi bakunda gahunda kandi nyana ari yamwe. Rwaba bitaho bikomoka. Ese umusekirite yashaka gukunda gahunda nawe wakoze n'uyikunde aradusoroje cyane seseme abandi mu matamatama bati nta mugabo w'umwinjira n'ubundi yakagombye kuba kabarore bitewe no gusenyera umugabo mugenzi we twifuje kumenya nimba koko Shadadi yaba yarabaye umwinjira muri uru rugo agasenya urugo rw'umugabo mugenzi we agikubita amaso itangazamakuru afumye amakizwa n'amaguru Do, yambutse umuhanda. Do, uriya wiruka. Ni mu gihe gitangaza we avuga ko azakomeza gusaba kurenganurwa ngo kukajya no ku biro bya koperative uyu Shadadi abarizwamo ngo agasanga perezida baramwirukanye ngo uwasigaye mu buyobozi nawe agaterera agati mu ryinyo ntashake kugira icyo amufasha ngo ariko nibikomeza gutya ziyambaza inzego bwite za leta abe yabasha guhabwa uburenganzira bwe ngo kuko ibihumbi bitandatu nawe yabimuhaye byamuvunnye BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru shimira yifero uri ku buhanga bw'ibyuma reka mbarekere komeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye bibutseho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha 3 z'umugoroba ntimuze gucikwa nkari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda